Murakoze, amazina yanjye banyitagira Amata Diane, nkaba nturuka ku kigo cya JS Rama. Gusoma ibitabo mu kiruhuko ikintu bidufasha, bitwungura ubumenyi kugira ngo ubutaha tuzatsinde kurushaho. Habayeho umwami ahinga uburo mu murima munini i Bugengeri. Butangiye kwera, inyoni zibwahukamo zirabwona. Abahanyuze bikabababaza bakazirukana, ariko zikabasuzugura. Bakagenda. Nitwa Igiraneza Hosea, mfite imyaka 13, niga mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza kuri EP Nyamabuye. Mba naje hano muri vakanse mu kigo Rwanda Children kuwa gatatu, kuwa kane no kuwa gatanu. Nje kwiga no gusoma ibitabo kugira ngo ndusheho kwiyungura ubumenyi. Nitwa Uwibambe Marceline, ndi umuyobozi wungirije ushinzwe cyangwa se ukurikirana imyigire n'imyigishirize muri rino shuri rya Rwanda Children Christian School. Iyi gahunda rero turimo ni gahunda yitwa Reading Greatest Vigor, Reading Waters Mine. Ni gahunda y'abana mu biruhuko, aho abana baturuka ku mashuri atandukanye ari hano mu murenge wa Ntarama, baturuka mu tugari dutandukanye tw'uyu murenge, baza bagahurira muri Rwanda Children Christian School iminsi itatu mu cyumweru, kuwa gatatu, kuwa kane ndetse no kuwa gatanu. Nitwa Habimana Felicien, nkaba ndi umukozi mu kigo Rwanda Children Christian School, nkaba nshinzwe isomero by'umwihariko. Muri porogaramu ya Reading the Greatest Vigor, dufite abana biga guhera mu wa mbere primaire mu mashuri abanza kugeza mu gatandatu w'amashuri abanza, ndetse n'abana biga guhera mu wa mbere amashuri yisumbuye kugeza mu gatandatu mu mashuri yisumbuye. Bose hamwe rero dufite abana 320, aho baza bagasoma ibitabo, abandi bakiga amatiyatre, gukora tiyatre, gukora inkuru, gushushanya, ndetse n'abakuze tukabigisha ikoranabuhanga, computer. Koze nitwa Rusaro Lormoye, nkaba niga mu mwaka w'amashuri abanza wo mu wa gatandatu, nkaba naje hano kwiyungura ubumenyi binyuze mu kwiga mu gusoma, akamaro bizangirira bizamfasha kumenya indimi zitandukanye. Izakomeza muri buri buruhuko abana bazajya baza, ndetse mu gusoza bakora igisa nk'amarushanwa cyangwa se ni nko kubazwa ibyo babonye. Abana bigaragara ko bakurikiye kurusha abandi, basomye kurusha abandi, bitabiriye hatazamo gusiba, barahembwa kugira ngo nyine nk'abana bibinkurajinge gukunda, nyine gukomeza gukunda uwo muco wo gusoma.